oya nekereje ku biceri bro abati wavuga numero ndabyumvishe akavuga ati ariko ubundi iki gicucu nirirwa nzengurukana naco mu bice Melody mbabarira nimba bikubabaje ndayakeneye Amaji haba ntabwo uri kubona ko uri kwisa na wasandaye ibyo se birakureba wowe tuza wowe ibyo ndi kuvuga ndabizi nisamye nasandaye gutetse kurizi uko reka babarira wowe yizere teka Melody ntago yanyima akazi ndabizi ibyo nuko bimeze gahunda ihagaze gute katumeze nk'abamamaza igitaramo bya Melody gahunda ihagaze gute Melody ni umuntu ugiye kuzenguruka igihugu ari kumwe n'abahanzi ntabwo inama bari ntabwo press conference nibwo bazabibabwira ntarabonamo akazi simbizi ngo fake news ibiki n'ibiki nanjye ngenda nikangamo simwabibonye nikangamo ariko mba ndekereje mvuga ni anytime kwa nk'umuntu uzaperforminga aho bazajyana nzajya gukora nk'umuntu uzaperforminga rero kwibaza ko gahunda yose uyizi oya nayo nzi Amaji ko naha bashobora kugusiga ahubwo sanga kumenya wa mugani niyirukanisha oya Amaji nta kintu kibi wavuze kandi ngo muri inshuti muri abavandimwe na wa mugani Dumba akantu ko kuvuga ngo cya Melody ngo cyumvaga barimo barambaga ngo nacyo ngo kigahita kigendera ndako kantu ndagasaba ako kantu niko gashobora kugushyirishamo uri kubigarura mwana akantu ko kumva ko Melody bari barimo barakubaga agahita kureba agahita yigendera ako ngoko ariko nawe ahita abyumva avuga ati mubage ko yabikoze njyewe ntago mbirimo Melody uzubwenge no yagaruka akagaruka yigize umuseriveri urumva atuzanira icyo kunywa sha agahita yongera akagenda ubwo rero yazaga kuzana nka byeri bakazana icyo kunywa akagiterekaho nta n'ijambo avuze umusaza akumva ikiganiro akababwira ati basaza turatwika bakumva bavuze amatotoro nyoroshe urabona se Amaji nk'ubwo wumvaga Melody ari buvuge iki aho ngaho wumvaga ari intervention yakora ubwo wamenye ukuntu urumvaga ubu urashaka ko yari bukora iki aho ngaho oya wenda cyangwa akambwira ngo tujyane agutamo babyita kugutaba mu nama urumva ibyo Amaji avuga nibi nose Melody ari gukora iki ubundi irunga reka nkubwire ikintu kimwe yagombaga kugendanya reka nkubwire ikintu kimwe iyo ufite inshuti urumva ebyiri zidakundana wowe ukicara hasi ukazajya uvuga ngo ntibindeba ngo njyewe ngo ndaza ibyabo ngo njyewe ndaba inshuti yawe nawe